yawe dekat uyu nguye arifasha aravuga ngo Ishkevin numutinganye nange ndabivuga Ishkevin numutinganye ngiye kubwira impamvu ngiye guheraho kubwira ko Ishkevin numutinganye Ishkevin abora mu mucuruza nkubwira impamvu na generasi abana mu zinyarwanda bakobwa batajya bagira iterambere uje wese bamukora ibintu akumirwa yatagenda ndahera ku ndahita ngaruka kwa ngaho basandura miroaje urumva baraba udapasa abajodi bamwe bagiye gushaka ibyo bakora nkuko nakubwiye ko uyu mwana ubwo kizikizitaga gawa akanywa koze imiziki arimo acuruza inzoga nibyo ari kukubwira mugende murebe uyidumba uyu guni imbwa imbwa rubebe ni imbwa rubebe uyu muntu yamaze kubona ko ibyo ari kuvuga biri kugonga abatinganyi bagenzi biwe bakora n'ibintu bitemewe uzi ikintu nakoze yaramfasha aramboroka sinemera kumutaginga sinemera kubona amwereka mesaje nyine ubu ngubu byose yarambana inzangano zose ngizaza kuba ari yuko nanze kwemera ibyo yambwiye nina umwana umwe nanze kuzemera umva nkubwire nina umwana umwe bita sikayito ejo bundi yarimo arivugisha ngo wamukubise misile ntabwo ari misile ngende kuro bro ngende arimbura wowe ninde se kandi hariya kuruse ntabwo uzi ko igipasiteri kandi urakizana ugikoresha n'ibiganiro nacyo urakunda abantu bahura n'ibibazo hariya kuru wowe uri kuvuga ngo wamubonye uriya afite ibyo ari gukina n'uzanye n'abapasiteri ariko mpande zisagamo zazigeza ryari uyu ruhumuriza James urumva bwa mbere mwazanyaga twiye kuvuga ngo yanze gushaka ese koko si byari byo ibyo birakureba si ubuzima bwe twakomeje ugomba kujya kumushakira uburyo ajya gusama ajya kuryama n'abantu kugira ngo aho twakomeje uranyumije oya ibyo ntabwo bikureba reka mbikurabure ngo wamuzanye mu rukiko nta mpapuro zihari ubwo agiye kwamaye kumubwirwa buroga ku muhanda nk'uko nanjye bangize n'ubundi warakize urengagiza abandi bantu ngwino nawe duhure tuganire rero nkore ku buryo nabigenje King James ntago nkwanga pe azishyure ariko aya mafaranga niwe warariye uyu ni umuvumo uzagukurikirana nutayishyura bizamukoraho oya si uko umukoraho gusa bizanamukurikirana nugera n'umuryango bizawukurikirana kubera ko amafaranga y'umwanda iteka ahora avuga amani ubu bamanaje kuva muri uganda east africa yose uri kwireba ukuntu ingana kuva muri uganda kugana ku inanga best producer mu rwanda umwarajya musanga koza ararenze ayo liza ntacyo akora ntakintu akwiye ubwo muzi ko mwatubonye turi ibimara rero nanjye bivuga ngo nanjye mike mobu nubwo nakora ibikorwa birenze n'ibya miliyari kuko ngiye koza turamutse turarebye kose n'indirimbo yakoze urumva ntago zingahe zo yakoze uramwaka na soro bumu ugera ku munani ugiye kuvuga ko umurusha ni uruhanga se kuri njyewe abantu bazi ko surenze nakoze indirimbo zigera ku munani ejo bundi nako abumu zigera ku munani urumva amasingo yagiye nkora n'ibihumbi ageze sinigeze ubwo singiye kubera ko bazi neza ko ngiye mvuga ukuri ntago bampamagara mu ibyo bintu none ukambwira ngo koze ngo bamuha igihembo icyo gihembo koze we nureba neza urasanga utagikwiye nawe ubwawe umutima we wicaye ukurya yisuzume tafu genge mani tafu genge baje bavuga ubumwe babatayemo amafaranga kimwe kigurukira kiri kigurukira kirya none ngo yapfuye ngo twamuhaye amafaranga twakunze ngo twageze ukuntu mwana amuhaye amafaranga kugira ngo bangane zijye bita ngo konsipirasi ako muhire wari ukwiye kugira ngo nawe ukore igitekerezo kizima ari ukugira uhamagara umuntu nkange uri kuvuga amagambo nyera abantu ufite nk'umwana uzamuwe kuko indirimbo wibye urumva yandi ndumva wibye ntubikate ibintu mpande yesi reka nange mbasubize mbifurize gukomeza kugwa neza nk'uko murimo dukurikiranye muri benshi ndetse mbabwire ngo turi mu kwezi kwiza nifuza ko buri wese azakugiramo imigisha ndetse buri wese azakuboneramo amafaranga kugira ngo dukomeze tubeho neza ndetse twubake n'igihugu muri rusange nitwa muri jason njye mukomeje kujya mubana nawe mu biganiro bitandukanye tubageze hano kuri maisha entertainment aka kanya twagarukanye na mike bobu cyangwa se producer umeze neza ari neza bro urabizi ngewe ntago njya mera neza hariya cyose ku cyo ufite ishaza oya mana ni ukubera yuko imitima y'abantu b'abanyamakuru nkamwe mutajya muhinduka kandi ubu uratangiye ideni se wewe ideni ryashizemo oya byose wakoze usubizi nawe kandi ngira cyarimo
Ako gakapusa uno witwaje uno kari miki ngo kabyaramwe. Nakubwiye hangaha, hangara mu kijini cyanjye bitugisorori. Igisorori? Mhm. Nizere ko atari igisafuriye. Oya ni igisorori. Kwanza wijya mu gihe by'ibijene bireke. Mhm. Ingije ni byanjye. Ariko meze neza nari. Meze neza. Fresh. Banyarwanda, Banyarwanda kazi. Mhm. Uyu nguyu ni wa mungu wanyu kavukire Nyamirambo Mike Mob. AKA producer. Producer mix and master engineer. Urumva? Ababyanga bajye kwiyahu. Urumva? Cyase bashaka ndahungira nago yumbyitaye. Eh. Uyu munsi waje, uyu munsi waje twaje nakaga kayikaba. Oya ikayi yanjye ngiye ngi ni mundi ba madeni yanjye. Eh. Uziko wese. Nabwo bakwishyure. Hoye. Bitunahuze se ko nabonye bangwa sigaba banyerera bamborotse bigize nkaho badashaka ya tunahuze. Eh, bamwe batangiye kugira ngo bashaka ahantu bihutira, bamwe bashyira bacha. Gusa ariko nakubwenge we. Mani, ngiye mu mboni zanjye mora nkubona naho uri hose. Ubwo rukundo wereka abantu ngiye ntabona nabonye batangiye kuvuga n'iki cyana cyatangiye kunyandikira kimbwira ubugambo nawe ndakunera mu minsi mico ndagufatira ubona we ntazinugira sinda kivuga cyabonye iki cyanya iki kimbwira ngo ngareko peti uri kwita peti imyaka ngiye maze muri ibi bintu ndabireba urumva abantu nka muhire nawe urimo wice hangaha urumva nawe muhire urahangaha ibintu urabizi neza kuniga mikinwa nta rukundo rimwe ibi bintu uri kwibona neza ese muhireka nkuba ese nononye muhire no nakoze ikimwe kabyo muhire umva no manza nkubwire ushaka kugira ngo indiye topic ubu ngubu nyaje ufite ibindi bintu ndatekereza ubu ngubu naje nje kukubwira urumva ibintu bita decoy abantu bagiye bazana muri ibi bintu ni big decoy bamwe mukunda kwibaza ngo ibitaramo kuki bidatera imbere cyangwa simbi gasubira inyuma sibyo urumva man bimwe yego bro reka rata ntari ushumi yanjye yego rata kavuke urumva umvano murabure muhire kwikomereza ugasanga banwe rwabwa amaward badafite atanakwiye award eh sibyo komeza wamfuraho ejo nano ndavuga ngo urumva mwabonye abantu bagiye kwifotoza kuko ndavuga ngaho nabyanditse eh muri Kenya wiva muri byo Kenya turahera ngaho twambuke tugende hariya nkore tugende twimanukira ntari urumva aka kanya abantu bafite amafaranga banzu cemarije abantu bafite amafaranga muhira abantu bafite amafaranga muri game y'umuzi cyanga barayibye bagize bate barayibye mu gitondo wagiye kumva nabo baha ibihembo kuko amafaranga yatanzwe ngo navuga ndikubwira ko amafaranga atatanzwe cyase atazanatangwa aka kana umuntu wayahawe yego twakwiye n'inkuru zakurikiye nyuma warazibonye bakwisa umusazi oya unyita umusazi wese agenda birebe urumva ari amafaranga natango inkuru zatangiye ku breaking nyuma yaho bavuga ko batangiye gusaba imbabazi ngo amafaranga tuzajya tuya mu bice mwaravuze ko muri aba boss muhire nibaza impamvu kiri muri game kice mwanga kandi uzi neza ibintu byakubayeho nawe inkuru ntago ndakuvaho ubu ndiho ngiye ndacyakuri ndi kuvuga ku bintu byawe twimanukire kuri award yego sibyo award award awadi turi kubona abantu bagenda habwa ihembo nta bushozi nta n'impamvu bigatuma nkubwira ngo iyo haba ikintu kidafite karite iteka ubuntu umujura ubwo ni umujura uri igisambo uri igisambo ejo muri jeze arimo aravuga ibyo narebonye arimo aravuga ngo mujye mureba neza niba hama awadi mureko namwe mutibye mureko namwe mutibye nimo muravuga ni gute umbwira koko mu Rwanda hangaha ukora igitaramo kimwe cyonyine abantu bakagitera commentary nk'ije ko ari imboneka rimwe none ngo waki ngo bagoje ngo bese ahubwo igihembo utaragira ute nta bushobozi bifitiye kuko nabana bagejeje kugira ngo bakore imiziki murabakinagaza narabwiye ngo ikintu cy'ambere buri umuntu akwicisha kugira ngo generation zibanze zipfe abashyira mu mwiryana amafaranga adashinga nayo kandi cyakabisa adashinga muhire aya nibyo none uwo muntu aka kanya mwe muri mureba ibi ngibi bamuhaye igihembo funny story you kidding me nah story funny history funny man funny story ako kantu kuri njyewe karanuka karanajejeta kuko karatukura ako kantu muhire njye ndikavukire singe ndye iminwa ngiye ngo nkunde ngo nkwange ngo tuba tukiri dupfa yego nakubrekingiye ibitaramo ishkevin agiye akora ngira nko brekingira abantu nagiye nzana muri game aha ngana nagiye mura ko bajya baza muri game bakaza bavuga ngo bafite ibyo bajya kuzana abanyarwanda nkora nibaza ku kintu itakavukire
kavukira aka kanya ikibazo ifite utari kubona neza aka kanya bagenda bazana ibintu by'ibicupuri ibicupuri ibicupuri twese tugiye kuvuga ku umuntu bitari Humuriza James King James nta kibazo ngefitanye nawe uramugaba afite urugamba cyeka nkubwira neza cyeka nkubwira iryoshye twarayikuranye n'abanyarwanda banyuma nambe gasika tunaye kugira ngo urwo ruganda rwabita nguki haramo ifu nziza njye nigeze kuromeza ndore nuko wabyibushye nyine ngo wariyeze raka uni King James uri muraryongo byose urakeka inyo ngivuga umva ndeka nkubwire neza muhire yego King James nakintu mfa nawe ariko abantu ntago bashaka kugira ngo berekane uko yuko umuziki wabo n'amafaranga urimo bagiye no kwiba abantu irafu bayicururiza hanze uzamenye abanyarwanda barya nabo ni bake kubera iki zicuruza mu rwanda kandi n'abanyarwanda ukora amafaranga mufite nese wowe wayirye nyine ufite amafaranga yo kuyigura wowe si kuri igisaza aho gowe man twikomereze mva nkubwiza ukuri muhire niba filime yacuruza mu rwanda akaba nta muntu aza kuyigura ahangaha iyo fuvuga ngo na standard dire kuko twese turabizwa mu rwanda ahangaha ibicuruzwa bicuruzwa amahanga mu rwanda bafite ubushobozi niba atari kuri standard ahangaha toka wayijyana muri congo nyine irye wayamo muri FDL bazirye ndakubwiye ngo gera aho ngaho mana iki gihembo uri kuvuga ahangaha bahaye aba bantu n'abangaba batangiye kuvuga ngo kuko nabonye mwarazanye ibyo kuvuga ngo muza ikintu cy'igisazi kimeze nk'igipasiteri mwatuye ahantu ukigiye kuza ngo gisengere abantu ngo cyabonye barimo barakimo kirarongora abantu siko muravuga mu kanya yego uyu nguyu wagiye uvuga ngo yabonye arimo ararongora umuntu imana niko kuri muraswerana urumva ikakwera kuri muraswerana sho muzaba upfuye mu gitondo kubera ko hari nta mu gishubamo yego nawe nzi ngewe hariya ahantu ese kuki kavukire ze wacu nka zo trapota mubona arimo araswera akana k'imana cyangwa se afite ahantu yahuye n'igikire cyo arimo arabikora biriya bintu kuki muri kavukire nkanjye mike mobo ahangaha ko nashinze studio yanga gosurenzi nta muntu utayizi urumva ikemana itari itaranyereka ndo ndacemba akana nanjye kandi nawe uri umujene nanjye ndi umujene ahubwo abaswera agatiko agahaguruka ngo direde yawe ngo ifite umwanda yawe ngo ituye ukuntu uteye umunsi nakubonye wabaye umusitari nawe nzakuzira bita bingara ku muswera itadumba dumba uyu muswera urumva iki kigenda ngiye gutukana kandi oya reka ngiye muvuga uyu muniga mana uyu muniga ni imbwa uyu muniga ni imbobo uyu muniga urakora n'ibinywa bibi urakoze kunyibutsa prophet joshua na ndaje nkwereke apfa kutabatuka gusa bari abahungu kunjye mbona nta kibazo bateza imbere uyu dumba uyu nguyu ni imbwa imbwa rubebe ni imbwa rubebe uyu muntu yamaze kubona ko ugenda kuvuga biri kugonga abatinganyi bagenzi biwe bakora n'ibintu bitemewe uzi ikintu nakoze yaramfashe aramboroka sinemera kumutaginga sinemera kuba namwereka mesaje nyine ubu ngubu byose yarambana inzangano zose ngize hasi kuba ari yuko nanze kwemera ibyo yambwiye nino mwanumye nanze kuzemera umva mubwire nino mwanumye bita sikayito ejo bundi yarimo arivugisha ngo wamukubise misile ntago ari misile ngende kuro bro ngende arimbura genda kurimbura niya nda wazanye nayikuye mu kibuga iragenda wari kuvuga ngo uswera n'abaniganga ibyo birakora muhire ibingibi niyo biheza imbaraga ya nda nakubwiye ko nabibonye urimo nakoresha ibiganiro hano nawe nabibonye jedi serahari mwana muri kumwe umugabo utanze ninde jedi si nguye angaha ibi ndi kukubwira ntago ari amagambo egino ni platifomu bagomba kunyuraho platifomu avuga iki platifomu ivuga iki twikomereze njye narakubwiye ngo banyita mike mobo kavukire nyamirambo njye ntarwo bangira yesi uyu nguyu bita prophet joshua amafaranga yatanze amaze gufata videwo arimo arasukurana n'umubebe yagiye ngo gusengera urumva nyuma y'isibiwe urumva muhire nyuma y'iriya videwo isibiwe abantu mubirebe kuko mwabonye videwo ya prophet joshua aho bamufashe arimo araguruka urumva bamaze kumupiga isura yose yabyimbabyimbye aka kanya bakiti yajya kumwegera n'izindi nshuti ziwe bityo bitaga twiko nakubwiraga mwazanye ahangaha gatuma abantu bahabwa amahirwe n'abandi batayagira ugasanga abantu bashyizwe hasi urumva bagiye baramuzana bamukoresha ikiganiro akavuga ukuntu akunda feminizi ateze imbere iyo ni harasinga uri guharasinga abantu wagerageje gufata cyane kugira ngo ufate umuntu bakwirukankanye ubu ni pasiteri none ngo undi noneho pasiteri wamuzanye ngo yabonye arimo araswera ngo umuntu ngo azamurongora mwe muri murebe ibi ngibi ari yakuru ibi ngibi batangiye kuzana ngo wamonye ngo yashyingiwe n'umuntu ni amagambo ni ukugira ngo inkuru zitaguruka zivuga amagambo sinzi neza niba igikorwa wakoze mu rwanda cyarahawe agaciro kikaba kivugwa ahantu hose cyangwa se gifite n'abantu cyangwa kigira akamaro muri sosiyete urumva mani ibirambabaje ukabasohotse hanze bakajya guha igihembo si ubwa mbere ukizanye nicyo wasabye tuzi ko twajya kubona abantu babibonye ba kenshi aho twabahaye ibihembo kandi abo bahungu nagiye mbabwira bafite imico y'ubukobwa mwagiye mubabonana
bikangara kuri topic ndi kubwira ngo uko mwarongorana kose nago mwadusukwera mu kibuno twengo tubyemere muhire nago ndi ikigorye imana iyo awaduri kumbwira bahaya abantu ese wundi wayivuze hicyo n'umuntu wayibona nse ko twabyumvishe mu makuru wikwigira nyagenge Nese si mu makuru twabyumvise. Ntaga ari mu makuru. Nese ni twabakire ku kibuga cy'indege. Nibaze n'impamvu yo kwakira umuntu. Abwira ko yahawe igihembo. Nese sa makuru nyine n'abashaka kujya kagara. Ese aka tugiye kuri igihembo bamuhaye, sibyo? Eh. Abantu bose bo muri East Africa nga. Bafite imishinga bagiye bakora. Mhm. Ari kuri high quality irenze. Uwo ninde? Ndi kuvuga cyo bita bitaramo. Yego. Havuga nicyo bita entertainment y'abanyarwanda ngaruka kuri kavukire zinanga n'umugende mujye kureba bira bintu bira n'ubushukanye nta kintu kimwe kizima kirimo muhire ufashe awa dufashe za kalisimbi zose ufashe za kizose ukubita hasi zeri zirinzi ifite namatwi biranuka birazezeta urutwa nanjye mani magazi ku muhanda hanga abanega barambona akambwira ati mo baba hukuri yego kuko nakubwiye ngo ngiye mani sindi kwita kuri vayiro nakubwiye ikintu cyabaye ku bana bagiye bazana muri game hangaha baturutse Nyamirambo kugira ngo bazavugire generation zikaba ibigoryi bakazikuramo ugasanga umuntu baramuzanye gavugire generation baramwera iminnye bitewe nuko amaze kujya ku next level ndikubwira Skyto aka kanya wakeza abakire uwo muco yakuye kunde yakuye kuri ndo umuco uzo gukeza abakire nta wundi mu rukora ibyo ngibyo usibye arabane gaba influencer ndi kukubwira ngewe nta kibazo ngenge n'abantu barabana ba influencer afite ikibazo nabo nguru mu diaspora diaspora ibiki ngabwe impamvu no kubatago bataguhaye kacece hazagira umuntu ngewe nyereza n'amafaranga nkura mikubwira ntago ngenze sabiriza nge afite studio yange Ghost Lens Graphic Records irantunze man mfite channel Ghost Lens urumva mfite izindi entertainment mfite na Nyamirambo aho ngiye kuzana content cyacu abanyarwanda mbabwire yuko mfite content cyacu bita Nyamirambo official buri mwana wose iyo ni channel ni channel cyacyo ujye njye kwisubscribinga Nyamirambo official Nyamirambo official NY official yes that's my hood bro what up cuz eh rumba yego kavukire zi Nyamirambo anga ndagira mbabwire yuko iyo umuntu ashaka kugira ngo kubona gufate ari ndagusukura mu kibuno abagushukishije amafaranga kwera kazi gutayafite ariko ufite ikintu adafite narakubwiye ngo aho barota niho uvuka baruta kuba baba wowe ariko wogize imana uravukira bakushukisha amafaranga gute ubwo turacyari kuri awadi nama awadi ndi kukubwira abangaba bagiye kugira amakuru n'abandi bakore ibyo usere bakoze ibyo bakoze iryo bakoze bizegura n'aya mafaranga ahabwa abantu bagenda ngo batanze ibitamo ngo bahaye ngo abantu amawadi awadi ira awadi kutuvugaho ya mwikaya madene ntari bihariya we ngo ni hariya nawe ugiye mu dore bana kubonye bakurongora ngo ni ndese kandi hariya kuruse ntago ziko ngungu igipastel kandi urakizana ugikoresha n'ibigano nacyo urakunda abantu bahura nibazo hariya kuru wowe uri kuvuga ngo ngo bamubonye uriya na afite ibyo ari gukina n'uzanye na pastel akomana zisaga muza zigeza ryari uyu rumuriza James urumva niba ari umuntu kuko wakoze business mu sekateri imbere aka kanya yakaba yafite amafaranga yakuye muziki ko twese ndimo turazize yego byande bagigitsure nkamukunda ariko namuzi yego cyandibeshye bwa mbere mwazinyaga twikuvuga ngo yanze gushaka sese koko si byari byo byo birakureba si ubuzima bwe twakomeje ugomba kujya kumushakira uburyo ajya gusama ajya kuryama n'abantu kugira ngo kure aho twakomeje uranyumije oya ibyo ntago bikureba reka mbikurabure uyu rumuriza James bavuze ko itariki 27 yera itariki 27 z'ukwezi kwa itariki 21 z'ukwezi kwa karindwi 2021 ni bwafasha ari amafaranga sibyo ayagurishwe ayagurishwe iyo umuntu yakwije amafaranga muhire uraza hanga ntugire impu none ko nanyandiko naki byose afite ngo wa muntu wayamugurije yarafashe amuhereza kwera ukundo yaramufitiye yese kandi nanyandiko yakunze indirimbo se nziza yakoze yese si yanazikunda akayamu cyaramukejeje ngo kandi abikora twikomereze oya wigenda guma guma yaramukeje cyaramukunze amafaranga bari inshuti bya bintu bya Skyto yavuga ngo bango barakinanye easy man ntago twituri ibigoryi
kuri njyewe navuga ngo aba bantu bashaka kugira ngo bazane ibijyaga twiko iki kintu kiruvuga ngo cyatanze amafaranga nta n'umuntu ukize ariko ni umukire umuntu rekora miliyoni 30 se ni umukire ibyo ari bimureba miliyoni se natwe tubaye muhanda kandi turarya ibishyimbo na puwaro tukumva tumeze neza puwaro urya na puwaro mbese nabyo si ibiribwa by'abanyarwanda sibabizi twebwe ibiribwa by'abanyarwanda kwikomereza wa mfura yego ntago ndi mfura ngiye mwana ngiye ndikavukire ndiko nakubwiye yego akavukire ngiye ndikavukire mwana yego urumva nibiri kumbwira ngo ruhumuriza James yafashe amafaranga bamuhaye ngaratsinde rose ngaraceceka ngo wamuzanye mu rukiko nta mapro zihari ubwagiye kwa Mike Mbombo yirwa buroga ku muhanda nk'uko nange bangize nundi warakize urengagiza abandi bantu ngwire nawe duhure tuganire rero nkore ku buryo nubigenje fatikaye nawe wandike no kumugurira registre utakwishyura urumva wo wasanga nawe wabo bajije ari bega bakire bose nakubwiye ujya gukira ufite abantu bababaje mana King James ntago nkwanga pe azishyure ariko aya mafaranga niwe arari uyu ni umuvumo uzagukurikirana nutayishyura bizamukoraho oya si uko umukoraho gusa bizanamukurikirana nugera n'umuryango bizagukurikirana kubera ko amafaranga y'umwanda iteka ahora avuga mana abakire bo nabonye bafite na kanuni zabo iki kigini cyane gito gisororo cyo ntago aricyo bagendana bafite icyabo aragukurikirana kuko twese twagiye tubona abantu bagiye bakora ubucuhi moto zikabatumbagiza bakakanya bari mu rupfu simvuzungu abantu bagiye barya amafaranga y'umwanda ariko ikiri kimbaza mu itama hawadi bamaze gushyingurwa muyobokeye we itsindiro cyaba kibonye hakiri kare muyoboka ariko yakibonye ndetse ntagikwiriye muyoboka ni manager mwiza manager arimo arambwira ngo ucyura muntu amwita nde babagande Jeff Chiwanuka akugwa n'umugera n'isoni ufite agatwenge oya nta gatwenge eh kuva muri Uganda tuvuga ko umuziki wabo uri hejuru kuko nabonye iyi ngurube ngo ni duma na post nzima navuga ngo urumva aba bantu babagande nibo bagiye bakreatinga content nyinshi ngo bafite bita nyakso bafite abantu bose uri kubona basitari mu Rwanda nabo barabagira abanyarwanda bakora icyo bita copy noneho rero abantu bo hanze barebye kubera ko bazi icyo bita sosi y'umuziki nyarwanda baravuga ati abantu bakopera nibo beza kurusha abangaba bakoze ibintu bya nyabyo reka tuba ba wade ubwo muyoboke nayo yabaye umukopezi icyo adakora cyo gukopera ni iki hasi umuntu wa manajinze Tom Close akamanajinga The Ben akamanajinga Tom Close urimo uravuga ahangaha si byo yakaba afite ibyo yagezeho nicyo mpora nkubwira urimo ubusambo muhire ceceka nkubwire umuziki nyarwanda urimo ubusambo niba Tom Close akanya nakoze umuziki akaba yafashijwe n'umuntu utamuyoboke aka kanya muyoboke uri kuvuga yuko we afashe iki yamufashije iki se none se wamushyize wamuzanye tukamumenya waramumenya ese ntabwo akora umuziki yagiye gutera inshinge inde se ese niba arize akazi ndetse n'umuntu navanga akazi akavanga n'umuziki ndetse ushaka akora ikintu kimwe bigatuma se n'ubwira ko ibitaramo byose birimo barimo barahamagara abanzi b'ibintu ese kuki ukora production kuki nawe utajya korora inkoko njyewe ntabwo najya korora inkoko kubera ko mani iyo ufite kariyeri ikagutunga iyo ufite kariyeri ayo makuru ni DJ Bobo yazi ntabwo twe tuyazi ntabwo DJ Bobo ndi kumubona ahangaha njyewe ntawura utazana amagambo ushaka kugutiranya abahamagara DJ Bobo ari he DJ Bobo ari he biragukoraho inde bikoraho aho ukora abanyarwanda abanywese mwigize abarutwite ibi byo gutwika bizabageza he twikomereze oya uvuga ngo utari mu yari kuri yawe ukamu nera iyo umuntu ashite yawe ugahaguruka mu nera muhire uvuga ngo utari oya twese tuzi icyo bita amatiku muri music nyarwanda kandi abantu basunika biterwa n'indwara y'amafaranga abantu bari mu butinganyi ahangaha ahubwo umuyoboke nashanze wowe umwanga ahubwo njye ntago mwanga kuko mwese tudakwiye awadi si turahura no mu isahani ese awadi tuyihereze no puja none no puja reka bibaze ikibazo cyawe ese indirimbo yitwara wowe uragiye yose indirimbo si nziza ntitwayumvisha arabeho nawe ndagiye nagasongera kumbona ako mugira amagambo mana yawe njye ndacyari kuri Ruhumuriza James urabeho ndagiye mujyane simushaka ndanamwanga mujyane simushaka urumva wowe urimo uravuga wenda reka nemere ko yagiye ajya ku muhanda agazamura sapoti z'abandi bana urumva akari abandi bana akabagira yazanye impano nyinshi ako muhire wari ukwiye kugira ngo nawe ukore igitekerezo kizima ari ukugira uhamagara umuntu nkanjye uri kuvuga amagambo nyera abantu ufite nk'umwana uzamuwe kuko indirimbo wibye urumva
yandi ndumba wibye nubikate nubikate ibintu mana biragukora indirimbo wibye urumva biragukora indirimbo wibye kiragi yakwiye kufita ikintu wayibonagamo ikagira iki kugeza nge ntabanga ngira ah ugende umujura ese muhi ikayanje nundi kuri manga bantu mutazi neza umuntu turi kumwangaha bamwita muhire Muhire Johnson promoter uyu numuntu wabaye mustari mu Rwanda n'umuntu wese uzi neza imiziki yagiye akora yagiye ku ndota no bundi oya cecek ndabizi nari tuhuze undusha imyaka gusa ufite ibyanwa ufite niki nari uyu nguye muhire Johnson uri kubona hanga yego ni umuntu wagiye akora ibintu itangaje mu Rwanda kubera ko yari promoter w'ibihe birebire indirimbo nago yize muhi iyihe kizikizito Kizikizito se nono yakoze ikirono mukabya. Kizikizito uyu numuhanzi akoze umuziki. Kuva mu mwaka wa 2011, 2012, 2013 kuzamura. Kugeza igihe Iva Bravana zi. Yego. Indirimbo urayizi neza nawe. Ese wayibye wagukurikira. Wagukurikira. Namuje ariko ndamuzi. Irandirimbo nge na turazanye ko tuyize. N'abanyarwanda benshi barayize. Kandi nawe ubwawe mu bantu ba promote inzu urimo izina rya nasaga Muhire Johnson promoter none se Muhire bwo hafite mike cyo Muhire igiye waziye nicyo kibazo waje kera ariko nakiri kizimo igeze oreka abanyarwanda ubwo mishimo ya kamera ubwo ndi inkoma mashya ntago uri inkoma mashya ahubwo sinzi nibyo wagiye gukora urambwe wasana warawe nibaza ugahunga ahubwo iki zakirikare tangira usobanura imbere y'abantu kora ko bakuzi kera None aka kandi kumbwira ngo mvuge neza ari yakuru. Ari yakuru uyu nguye nateye imbere. Akabaye ni gihemo. Ndakora kuri mama wo. Nago ngiye mwa. Ndakora gakore mama wo urabeshye. Ndamwanga. Ngo ndamwanga ngiye se ngiwawe. Muri karabaye se nuyu hari ya. Kunye ni tuye n'abamere bacuza gataro. Hari cyo ngiye mfara n'abarabantu. Twikomere. Nazi ngiye n'abakiri. Twigendere. Isubiraho amadara cyari kiyongera. Ubu ese kunye ndi kamishuro nyinshi ariko. Ndirimbye nyindi deni uri mu ryo kuwara ntugira ikintu ukora ndarya. Twikomereze. Deni. Muri mundi mama dena kakanje yakakanya rero ngiye kubazanira iki kintu ukirebe ukitegereze neza niba ejo bundi barimo baravuga ngo haba gitaramo kimwe mu Rwanda kigatanga ha award bamwe bagatanga n'amafaranga badafite batazatanga sibyo tuzi neza ko ari akura atari ubwambere z'igihembo si murabizi neza ari akuru ntagara ubwambere z'igitembo akiri zuba riramena ari zuba bimeze nabi shuma insasi eh ntari ndakomeza ndikure yego ntanduwe naho ngiye ngira umwemo muhire agarubwambira azanye ibihembo nk'ibi ngiye ariko ntago uzinzira bicamo ntago uzinzira bicamo ibintu mu gihe mama aravuga ko bamwe bibye sibyo abandi ko arimo arahabwa ibihembo mwibwira ko medali ibwira giye imiratembere bivuga ko Karisimbi event yateguriwe muri Kenya uyu munsi naho byibaza icyo kintu iyo ni inama y'imifungo gusa narakubwiye umunsi ari amafaranga bazatumbagiza bakatera imbere nagira umuraro ntanga kuyafata umutwanyi uzahita bitura hasi uzaba watarutse uzi inzara dufite kavukire uzi inzara dufite yego none uri kuvuga akanya bamuhaye igihembo muyoboke ngo yahawe award nyamuneka mujya kuri mukomante mutubwiye muyoboke niba adakwiriye award ira award ntayakwiye ikwiye nde mukuru wanjye ngira ramazina yose yabara abantu ba manager ba Danja manager wa Diamond mwese muramuzi ntago yarahari babutari ntigeza anavuga mu ibyo bintu ahubwo abantu n'abantu batekereza ibintu byabo bakagenda bakikora utuntu twabo ku ruhande bakibihembo bakanabyiyaka bakibihembo bakanabyiyaka bakazimira abantu ngo twabo bihembo mujye mukora ibyo ngibyo nyine abantu bazajya abona ko entertainment y'abanyarwanda maze gutera imbere nakundi koze se we nacyo yakoze koze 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 ni koze nyine urakoze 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 ntese ya award ne yakoze nuza za my type za award none ne yakoze zagize abari nsano ubusa turetse kuvuga ibyo ngibyo yakoze ya debel ya forever turetse ibyo ngibyo bitakoze uwo ngo bitakoze eh utari kubona ko ikingi cyari kibyango cyemo kirukanga muri entertainment iyo umukuru wabaye ahabwa igihembo nawe barakigu uyu muryango murebe neza igihe element ava muri STD urumva hari uwari umaze gutanga ubuzima bwe amaze kugenda urumva igitambo abyita mu byita kare sacrifice ko ntago nema kare sacrifice umwe yaramaze gupfa amaze kugenda abandi bikina agapira ndakigwa gihemba shaka insubiza ariko mwana ndakigwa akwakimpaye ndakiguhaye kime
Oba manager kuva muri Uganda East Africa yose uri kwireho kuningana kuva muri Uganda kugaya kiranga best producer mu Rwanda mwareje musanga koza ararenze ayo Liza ntacyo akora ntakina kwiye mbwo muziko mwatubonye turi bimara rero nanjye buvuga ngo najye Mike Mob nuko nakora ikorwa birenze n'ibya miliyari ndamuse kuko ngiye koza turamutse turarebye koza ni ndirimbo yakoze urumva ntago zingayezo yakoze uramwaka uramwaka na so album mugira ku munane cyo giye kuva ku murusha no wanga ndakubwiza kuri njewe abantu bazigostrenze nakoze ndirimbo zigera ku munane ejo bundi nako album zigera ku munane urumva amasingo yagiye nkora ni ibihumbi n'ibihumbi ageze sinigeze ubwo singiye kora ko bazi neza ko ngiye mvuga ukuri ntago bamamagara mu byo bintu ariko muhire wabakingikiye wabashaka bagomba kuvuga ati muhire yitwaye neza imyaka 10 irashize fataka nawe ugatuvuga ati yego mwaya yego mwidishye nkakoma mu mashya ugakoma mu mashya urebe neza batanagucuka nabo bakayakubita ari amantuzi ko iyo bamaze gukomesha amashyi baracurika nama ikintu bagira muhire ibi bintu biri sad story kubera yuko iyi nkuru ndi kukubwira story sad ntago ari ibintu ntago bitangiye aka kanya urumva ntago bitangiye aka kanya kuko nureba neza ngo mu mwaka 2008 entertainment abantu bayizamo umuproducer angana makwera atangira kwinjiza abantu mu Rwanda hangaha abantu bari baranga nta numwe ubizi iyo bintu ako mwe mushaka kuba mubizi urumva kuva iyo nkuru yatangira hangaka aka kanya tuza abantu bagiye baza muri game ubite nuko bafite amafaranga baga successing ndahera kunza bitaki na music harabona uko bavuga bari yase bari reka mbivuge reka mbivuge kizaba kizabe uyu nguyu uri kubona hanga Clema ndakuba nje naje kukureba mu biryogo wakoresha igitaramo urambira ngo uzanganiriza amubyeyi ibi byose ndi kuvuga hangaha nuko ama isezerano ntiwaririnda muhira Johnson promoter reba hano njye kureba rwose sibyo aka kanya nureba neza inzu kuna itanga amafaranga mu maradiyo kugira ngo successing indirimbo zabo zishyike ku maradiyo bamwe mu maradiyo baje bafite icyo bita business va ku isango ugere kuri Kiss FM hari harimo ibintu bibiri ikiryango urukundo swati rw'abantu bakundana bitewe nuko badahuje ibitsina n'abahuje ibitsina urumva nta mikino ngiye mfite ugasanga abana bafite talent bashyizwe hasi none mwatangiye kubona abo bana batangiye kohereza amakonta bitewe nuko bemere gushifting aho bari bari ngo batangiye gutanga amafaranga cyangwa se ngo batangiye kuba ngo bibananiye ubwo uraje utangira uvuga amagambo ngo umusore ngo ntagakwiye ra promotion biragukora rani kavukire rani kavukire ntuyivuge nawe wanyu rani kavukire nyine nawe wanyu ugiye kuvuga kuvuga ngo Daniel Rurema ngo birabintu yagiye akora kuno agiye uriya mwana yanditse inkuru n'abakire batangiye barandikira uramureba IQ ziri hejuru bro kavukire mwanze kutwemera gusa muzadusanga naho twicaye sindi kuri kote yawe na rimwe cyangwa uzahombere iwanyu nyamara ntari niwo narabahombeye urumva aka kanya inkweto nambaye niwo wayinguriye nawe uretse wowe wenyine ninjye nayisumbiye kandi ibyo none ukambwira ngo koze ngo wamuha igihembo icyo gihembo koze wowe nureba neza urasanga utagikwiye nawe ubwawe umutima wicaye ukurya isuzume urebe neza igihe uri gukora muri kubeshya abana b'abanyarwanda ibi rijya nakubwiye ngo usanga umwana agiye hanze wamuha igihembo bitewe n'ibintu byabaye nawe uze wicara hariya akubwire ngo kugira ngo ubone igihembo kimeze kuriya ndagukunze cyane mubyeyi kavukire ndagukunze pe harya kuzera ukambwira ngo kimwe cyo kuri Kiss FM ni ukambwira ngo bagwaje agikuye hehe abanyarwanda ko bese amurataka ntago yabacika agikuye hehe ni kize oya ejo muri Prince Kiss no bagihaye eh ari kuma nkubwire banze nkubwire neza ikintu muhira ubyumve harya bakimuhaye ari muri country eh niba bagwaye igihembo ibihembo bikajya mu nzu imwe umva se nkubwire muhire nyumva ndakumva wamvuga ibihembo barimo bahereza inzu imwe ndakumva yego urata kavuke niba ibihembo barimo barabihereza abantu bamwe bikavanga bikagera ku bantu bandi icyo ni ikivandimwe swat ni ikintu gita ngo igikundano ariko nakita gihuje ibitsina cyashitana bihuje you never know harimo ikintu aho ngaho harimo ikintu sad story iyi ni sad story kuva mu mwaka 2008 abana bagiye baza muri game hanga bahawe ihembo ntago ari kwafite IQ zo kubarimba neza cyangwa bahagoza neza amajwi yabo ahagoza neza ahubwo abaje ugasanga afite story nziza barakiriwe sadest bigatuma bivuga ngo fondation nyarwanda yo muzi nyarwanda swat yamaze kwangirika don't fuck with me yeah that's true cuz don't fuck with me
Yego kavuke. Iyo jingo yawe maze imyaka 5 ntarimo ndayumva bitewe nuko koze ndi mwe ya Debere ngo tugende ukicara. Aba producer nimerwe bakora angaha. Ahubwo abantu bahanga mu kwiba. Baragenda gacunga ndimo zabo zakuzuga tagera gatazishashura akazijyana. None akayamata yivuga ngo ngo ibinyamakuru byatangiye kuvuga ngo ngasenga ngo ari The Ben na Medingo ni. Biranije nakubwiraga hakanya muri 155 AM. Bafite umuhanzi umwe ufite imico mwese mwabonye neza ukuntu ivugisha ngo ngiye kunda bakobwa. Kuko nuko ngo murambeshyera. Akizo nzara ko twahuye utazisiga izo nzara utazisiga. Ubwo nibwo busirimo wavumbuye bushyashya. Kandi bizagukora. Izi ni inzu z'abakire. Njyewe sindya imboga nta n'umukire nkomera amashyi. Nakubwiye ko ngiye ndiragira ikicyura 10. N'uburoko nibuza nzabupevera. Urya puwaro kandi. Wacu twiye turya amazi na puwaro mani kandi tukabyuka duseka twishimye. Kuko namwe mufite ibyo ngibyo muri muraryana. Ukeka yuko uri munwa ya kiriya gihembo. Ubu ngubu aba producer bandi bagenzi bamutabateye mu mwiryane. Bagiye kuvuga ngo niba yapfukamye n'abarapfuka bamutobore. Nawe aragenda apfukame. Kuko ati nese aho yatanze ko natwe tuhafite. Se kucyumva ko igihe cyose jihad yaravuze ngo iki umva nkubwira ibi ngiye na byo mana kugeza naho ngiye muri murika kambwa ati ari umusore mwiza muremure ufite ikigango cyiza watere ibyuma waretse ubwo bugambo kaza nka kwereka akazi ukora uwo ninde sindi mukubwira kwikomereze kavuke kwikomereze uwo Bulldog uri kumbwira ati muvandimwe simwemera Bulldog nge sirigeze mwemera. Tuhaga ariko ni umuraperi mwiza. Wo Bulldog uri kumbwira nge simwemera ndakoreka impamvu namwemera. Bulldog nge twawe muri studio mwereza beat yange icyo gihe. Arambwira ngo ibeat ntago ayikunze. Nyeze gu nese ni ngombwa ngo ayikunde. Iya kabiri arambwira ngo arayikunze. Sirya nk'uburu mbara beat nene ifite. Ambwira ko ndayikunze. Amaze kuyijyana ayijyana agiye ntiyagarutse. Bivuga ngo nawe kuri imideni. Wowe ntago uri kavukire. Kavukire supporting agenzi yayo. Warambonye mbona nkaho ndi imbwa urahunga urigendera. None aka kanya watangiye gusingiza Dumba ngo nguze ibyo urimo nguze ibyo urimo nguze ibyo urimo ahubwo icyo ntamenye no kuri mu gikundi cy'abantu mubana mutwishemo sha mutwishemo kagera mukigira ngo kumbe twiye twarasaza imihanda tuvuga ngo turafata dushyire irandimbo ko n'amafaranga nayo nakwatse nta kibigeze nkwaka ari support nende ukora kugira ngo ngiye dukore ko nanjye wan support nkagira izina riremereye wampoye iki wampoye iki wundi mwana reka nkubaze njye wampoye iki 10 None aka kanya ngo wowe nawe umugitosha gusanga baguha gihembo. Azaba yakoze iki? Ariko bakimwe ndese so si best rapper sa nubundi. Yeah. Ngiye gute nkuhe nkuhe 2010. Ngiye nta mikino mfite. Mwaka 2010 tuzi umukobwa Bulldog yazanye. Bitaga Sini. Ani Sasha. Sasha. Nkubwira impamvu na jenoside abana muzi nyarwanda bakobwa batajya bagira iterambere uje wese bamukora ibintu akumirwa ahita agenda ndahera ku ndahita ngaruka kwa ngaho ba Sandra Miroaje urumva baraba udapasa ba Jody bamwe bagiye gushaka ibyo bakora nkuko nakubwiye ko uyu mwana ubu kizikiza itaka gawa akanya wakoze imiziki arimo acuruza inzoga nibyo ari kukubwira mugende murebe icyo kiganiro yarazanye inzoga kuri manager yego wize ari amagambo muhire ngewe ngiri kukubwira it's a true fact nibyo true fact kabisa twagiye kizi kistari mu nzoga twikomereze amaze kugera mu nzoga aka kanya urumva none ngo prince kizi na bamuhaye ibihembo ngo nare twikomereze kandi muzibagirwe neza ndana miraje kizi kizito mbere yuko amaze nyuma yuko amaze kuza bamaze kuba yakugenda atabikurikirana urumva yego bamusimbuza undi muntu sha niwe muntu wenyine nabonye wa performance mu cyo bita Miss Rwanda inde uyu muntu ndikukubwira yego nyumva nkukubizi iby'urukundo ngukunda reka mbikwereke pacu hatutaza bamwe mu bantu mubona aha ngaha bafite amacense yo kugira ngo bajye mu bihembo bikomeye bahabwa amawadi akomeye nicyo bita ngo utunumye mutari kubona aha ngaha two kugira ngo ducurikane natumanyeri ducurikana twegukana twigira gutya twidundadunda bamwe banataka ngo ah abahungu barwaye imico y'igikobwa murabe muri maso kuko ndaramuka nk'ubonye nyago nkugirira impuhwe urabakubita nkukubita nk'ushaka iki singe ndeje y'amategeko ndaza nkuvuga kwikomereza kavuke nawe uri guri kavukire rega ufite abavukiye se
muhire ndakumva akavuke ipeje ngezeho ndi kuvuga ngo ndashaka kujya tuyitindeho sibyo ibihembo byatanzwe urumva nabakire bagiye bashifitinga ku account yabo akagenda bafite ibyo bagiye buri kibitanga niyo opportunity nshyashya yego suko maze kuba viral suko akoze ibintu bitaruka iryo andi bakoze muyoboke ngiye kuri ngiye kiragiye mbona gukwiye ariye kuri ibihembo birimo razana mu Rwanda na amashuri kwigisha abana abakobwa kugira ngo baze abo nagiye nkwereka bose abakobwa bagiye baza nta hantu bigeze bagera sibyo yego kuko n'ubusanzwe ngiyewe nari nkuze nk'umu vixi nari yakuruwe yego yari n'umunyamakuru ariko by the way umunyamakuru umunyamakuru ni gute umuntu ava muri vixi nakajya ku munyamakuru ariko umunyamakuru ubwo ari umwana ntago busaba kugira umuntu abwige sibyo rego umuntu ashakishiriza hose keretse aho atabonera amaronko nabonye ngiye kiganiro Emile narimo aravuga ngo urumva abanyamakuru bagira karite bazamo uriya ari umushyushya rugamba kari usaba kugira ngo abatarize yashyushya urugamba rwose ko narwo wagiraga unyange cyase n'unkunde ahubwo we baraguteza uriya muntu agukore biriya bintu ngo uyu mupasiteri ngo waje ngo akamubona ngo akamubona avuga ati ngiye ndahanuwe ngiye rwose nzabigukorera nzakunanisha ujye ujya guhiga nanjye njye kubwiriza ijambo ry'imana duhurire mu rugo ibi bintu birababaje twakomeje mufungure murebe neza aba bantu bo nabaye subscribe bavane ujye kuri Mike Mob Official ukanda subscribe man ujye ku izina entertainment ukanda subscribe wari utangiye kubonga ku bakobwa ngo bagiye buburirwa irengero ndabakubwira ariko bose ahubwo ashaka komera kurinde mere kurinde waruzanya abo bitwa basandura Mirage na bantu uzana na basasha siniwe yaje kujya mu kindi kicero abona umugabo basigaye akora mu bintu by'amabonije iyo uramutse ukoze muziki Last the Queen urako yari icomye yahuye n'ikibazo cyo kugira ngo yicome agira utuntu twita ngo abantu bazi icyo bita ngo iki kiyobyabwenge bita ngo ariko si yari cyane mbese mbivuzera ubwo tureke tubireka nyine ubwo byarabaye yikubita intuzi ewe n'umuntu we sha yagiye kwihingira za mbere reka tukubikira ibanga kuko n'undi nta n'izina rirenze wari ufite urumva yego muhire nkagaruka aha ngaha nkakubwira abantu bagiye baza muri kuri ubu bita ngo Empire Mafia Ranks uyu mukobwa wari urimo muramuzi nyibutse izina rye shawa mfura we Sandra Mirage se oya Eri Poeta hari n'undi andi yari ndera uramuzi ntabwo ndi mukubwira ngiye mbuto aramubwira ko icyo gihe wari uhari n'amateka yabereye kuri Unlimited urumva mu mwaka w'2010 urumva abanzi babo bagacyo gya Urban Boys arimo arazamuka urukundo rwahimbwe kugira sagi haguruke urumva uyu mukobwa arakundaga n'undi muntu iyo nkuru ni iya nkuru yanga gutya kuri cafe irazwe uyu muhungu yakoraga indirimbo z'Imana kugira ngo yemererwe kugira ngo akunde umuhungu umukobwa icyo gihe arakira umukobwa atari mu mama byamusabye kugira ngo asinyishije kuri y'abahanzi bose aba barimo ba King James n'abandi bose na waziramo abo ntamufatira iyo nkuru urayizi muhire ntiwijijisha ndumva ndi kujya nyibagirwa pe urayizi nyibutsa akavuke rega wowe wari uhari wowe gukanuye ku maso kugira ngo zinzike rero ni ikigo ryingewe aya ngo zinje shamunye yijijisha yego rata sha mwana wawe se ndi kuri umuribwe oya muhire ibi ndi kukubwira ni bifite inkuru nyayo mwakamenye neza ko message mu deliveringa ku bantu yangiza societe ikintu cyo bita ngo tag life ubutumwa bwiza uhaye abana cyangwa se bubi bwangiza sosiyete bazakuriramo niba game nyarwanda kakanye bakiye ku kintu ufite ikinyoma ukaba urimo urahabwa awadi abagiye baza mukakoresha ibindi bintu mushaka kujya mukakoresha bakazimira bivuga ngo u Rwanda mo muri bakanga rw'umuziki rwapfuye fondasiyo yamaze kwangirika yego niba ikibuno cyawe waza kukibona nk'isoko ukaba uragicuruza umunsi cyamaze kuzamo umwobo nawe uzaba ugikeneye tuzagushyingura tugwa ibihembo wapfuye yego turebe umwaka wakoze muri zaro tugwezamo ibihembo niko bintu bimeze tugufatira iminota ingahe ko kwibuka ibyo byose bizakorwa bayibwira nongera ko kwibutsa abanyarwanda mwese muri mu cyunamo ikimwe cy'icyunamo twe dusigaye menshi ijana subize se dukomeze kwibuka twibuka rwose ariko ntabwo bikora nk'umeza kunera abakire
abakire ntagari inshuti zanjye. Uyu mukobwa bita ngo Kendi Moon Supplier waje muri kuri bita ngo Empire Mafia Lengs yaraje akora imiziki, bamwe bamugira umugore abandi baramuzimiza abonye bikaza ariruka. Sumbwe wagiye kwera ko afite imirimo yagiye gukora umuziki arawureka. Bivuga ngo akakanye umwana w'umukobwa barimo arakubwira uwaje, uwaje wese w'umukobwa byarangiye asigaye yambara nk'umuhungu. Ndakubwira indirimbo re tumenya neza mu mboni zawe ngo turana iyo ndi murayize ngo uramuzo ngo urakunze wanje twamwumvisha abamwumva abamwumvise mwamwumvisha utaje ameze kuri yanga zahinduke azagenda mu minsi mike wajye kumubaga bitewe ko afite ibyimba byo munda inshuti ze zijye kumwataka zimubwira ati wakoze kwa gukundaga kuko imico yabo nubwo waje uri umu DJ abantu benshi barakuze waje uri umu DJ tuvuga ngo ukora ibintu bya danje turanaceceka kuko n'abatuye muri karabaye ndakuzura ikavukire ariko ceceka se kubwira muhire ibi nta mikino irimo amangamana abana bagiye baza nyuma yawe urumva bagiye batebwa inda bava mu muziki barigendera kuko arambwiye ngo ntabwo ari wowe nako nuramuniga kuri bimedi urakize sha narakize sha urumva nararokotse kuvuga ngo umukobwa utera inda mu muziki ngo ni icyaha kireze ariko bari icyaha kubera ko nishomba aho abantu ntabwo ukoze ntashonzizo uretse abantu uvuye muturumutse nk'imbobo nyine uri rukanze birakaze mu kibuga ahangaha birakomeye birakaze babarira mwana wese uri mu muziki cyangwa uri muraza amahanga amenye neza ko niba gufata baragucurika niba uri umukobwa arakubwira ukuntu ibere rya mugenzi wawe umukobwa mugenzi wawe ari ryiza ugomba kurisoma atapasije ubundi yarariraga agomba kuboroga agomba kuboroga kubera ko ibintu birimo ahangaha babibonye baracecetse even nawe ibyo indirimbo ntabwo wigeze uvuga ibintu byakubayeho kuko waracecetse indirimbo ya kinje yanuze ntabwo wayibye se indirimbo ya Bruce Melody ntabwo wayibye yandi ndumva we ntabwo wayibye kandi yabuze iki kumarira muhire umva neza ibi ni ibintu bisanzwe kuba wakwiba ni ikintu gisanzwe ariko tuvuga kuri aba bantu si byo aba bakobwa bakeneye kugira ngo nabo bahabwe uburenganzira ndi kuvuga ku bana bo muri karabaye aho nabonye umwana bita ngo ntabwo ari asikini we umwana muri kavukiye mu nyamukarabaye namubonye we akazuba karagiye ubwo niyo mpamvu wibagiwe oya ceceka usanga itandira nimuko ndaza kumukubwira uyu ni umwana muraza muziki byamusabye kugira ngo umuce za Kicukiro kuko nakubwiye ngo Kicukiro hariya ubukobwa buruzuye yego imico y'ubukobwa buruzuye kuko mwana abonye yuko urumva uyu muntu bita ngo dekate imbobo mbi cyane nanga umuswera nyina urumva dekate oya ceceka nkubwire niba ufite n'icyo mupfana njyewe uzajye n'umuhuze ntabwo ndi kumwe nawe dekate uyu nguyu yarifashe aravuga ngo ishkevi n'umutinganyi nanjye ndabivuga ishkevi n'umutinganyi njyewe kubwira impamvu njyewe guheraho nkubwira ko ishkevi n'umutinganyi ishkevi nabona mu mucuruza ni abatinganyi abangaba abandi bari bakuru nyina abangaba ba dekate ni aba influence bakuru narakubwiye ngo umuntu ugucuruza ni umuntu uba ukuze ese ishkevi ko yagiye ategura ibitaramo abandi bose bakagenda baza nka we kuki byasabye kugira ngo bagere bafite inkingi bagiye bitsimbaho bagenda bishyiraho bakajya nk'afite uruhande ariho abogamiyeho ubwo ndo ndakubwira aba bitureyi amoko arimo ni ay'igikobwa ejo nabonye yagaritse imyo ku muhanda yavuze ati wagwane mujye mukira muri sensi murebe ndi kubwira ngo turashiduka abantu bose barabaye abakobwa kuko nta n'ureba inzara ziwe asigaye azisiga ngo uri gangster fuck you gangster njyewe ntabwo uri gangster man kuri njyewe snitch bitch nigga kandi nawe murabona uzazisiga umunsi umwe njyewe ni namuka nsize inzara man urumva igisoro kizavemo kigendera igiki igisoro twe tugera ku gice za kirazira man niba utazi ndakubwira ngo iyo ushaka kuvuga ngo uri gangster man sure you are not a gangster you're not a gangster kuri ubaye gangster wakabuze umuvu muri kintu aka kanya tayikuni lopayifa avuye mu myaka itanu umwana nk'umuntu awushyize muri game uramuzi yego mu myaka itanu urayizi ukuntu imeze aho ngaho nakubwira ibyibaze ukuntu bizayidira iyi story iri sad man kubera ko uri kubona ukubona ari stroke ibintu uri kubwira aha ngaha gusa ni benshi babipfiramo sad story mwira abantu babipfiramo benshi man abana b'abakobwa ngo ndikubwira ngo bagiye baza barimo baraza uwo sasha yavuyemo aragenda bimucanze
haza nabandi bagenda bavamo baragenda bacanze kuko umukobwa ikintu amusaba ni kimwe cyonyine niba ushaka kugenda there's no way out nta buryo bari kugira ngo usohoke kire kutwaye nda aho itucika kuko uyu mukobwa ngiye kubwira ngaha urumva uyu mukobwa mwaka 2012 abantu barimo MCT simuvuze MCT kuri studio bitango unlimited mu boss wawe muramuzi mwese wari mu boss wacyo giye mu mwaka 2012 muramuzi yego hari icyumba inyuma cy'ubusambaniro icyumba cy'isweraniro man uyu mugi niko wagiye hanze bitango ni kami muramuzi yari umunyamakuru byabaga nirebera ngiye naske yagiye mu biryogo kigena ndi mutonya naske yageraga mu biryogo man urumva abantu muzi ahantu bita ngo kwa mayaka urumva ku kibati cyari kiraruguru urumva aho bita kwa haje ngiye naske yagiye ibyuma hariye niho nabone n'amahirwe kugira ngo urumva ngiye kwiga production muri top 5 side irame handa yose narayirukanse 10 warwona we murambwira ngo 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 uraza kumva muri wowe zigiye bigena ninjirema aho gora kize uzi bitamo natanze amafaranga natanze bakagenda bayarya hago babizi neza muhire ndikubwira ngo abakobwa bagiye bazangaha sibyo nk'uyu nguwo wagize amahirwe ugasanga umukira kwikundiye nubwo ari waramwanze birangira ugize chance yo kugira ngo umenyekane ntuzafata abana bose bari gukora umutsi yakanye bakobwa ngo bige system waciyemo kuko system waciyemo irarijije irababaje iteye agahinda true fact abanyuzemo bamwe bandi bari he aho bari turahazi nyine haje mu gitondo n'utaza wace muri ya bintu ngo barakubonye baragukunza gwa gihembo what is this man banyarwanda muhindukire muvugisha ukuri kuko murabona neza ko ibintu ntanu biraza kugana nibi narimba inkuru zirisubiramo ese amateka utagereka ngo abayazi neza bayuzemo bayavuge ahubwo wowe ukayavuga abo bantu impamvu batavuga ayo mateka muhire uzu yacimbura wo hejuru ayo mateka impamvu batayavuga ba DJ Bob kuki batajya baza ngo bayavuge DJ Bob afite ibintu arimo arakora ko yamaze kuba success ku giti cyiwe eh DJ Bob yatanze umusanzu we mu muziki sibyo wowe rero jewe ugiye kumura iki ako muhi wa ntago gitego n'isoni n'ukuntu nawe meze ubwo ariko nyine ibintu wakoze sije ibintu wakoze ntago akwiye kufata umuntu umukire ngo muririre kandi ari mu boss wowe ninde ndirira mana ndakwemera n'uzone impamvu nanze kujya gusaka abandi banyamakuru urumva ngo wame ibiganiro buri ndakwizera imbaga za promotion zawe zari ntero ubwo ibaza ko igihugu cyose nawe mutari ukuze bizagukora muhire Johnson promoter iryo zina muzarebe mu ndimo za kera ubwo ngende uwa kera nta urundi se kuri uyu munsi ngende uwa ubu ngende new generation nawe nyure nta kara sigaye wiga twikomereza urumva mpamvu ndikubwira ngo abakobwa bagiye baza muri game hanga bakavamo batwaye amadabani batwa ibintu bifite inkuru zibikurikirana niyo mu Rwanda nta mafaranga arimo aka kanya King James ko yamavuga ko ijya amafaranga mu byemere mwa admitting ko nta mafaranga arimo mugomba kwibabakire niwe wanamufasha ugafatirwa mu cyaha byemere kuzishyura ariko rwamurijije yarewe nawe kumudunda birabishoroka bijyana tu kose rya mwenda wakoze nuko wabaye umustara abantu benshi bakuze je suis désolé je suis what njye ntabanga ngira muhire izi nkuru z'abantu bari guhabwa ihembo ni ibinyoma ibi ngi n'udukino bagenda akikinda akavuga ngo nzagwa igihembo nawe nzakigura bamara kubihabwa bakaza kukwereka amashusho kugira ngo bari kubagumura abandi bantu yego nuramo kugumwe muri story ukavuke nabikubwiye urakijyaho cya gitutsi cya kera ngo kijyaho ibyo ni bikureba pe uraraburije niba gufata ntago waguhereza nta mutinga nyitanga ikintu cy'ubuntu mbisubiyemo nta mutinga utanga ikintu cy'ubuntu imbaraga zabo nyano ziba yakonye uzamutse uri umuhungu aravuga ati mbega igikobwa akubonamo igikobwa tireba itaye gifite ukuntu bingana ibi ngibi uzabibona inkuru igenda yisubiramo aho nahera ku muntu utakizi Kizito urumva agasimbuzwa undi muntu agoye akagenda akaba viral mu gihugu cy'u Rwanda bidafite fact nimwe atamushaka kuri mba adafite n'undi buhanga burenze
nkagenda nkahita ngaruka kuri abantu bagiye baza bakora imiziki ngo ngusanga inkunga babivuyemo baragenda niba nta mafaranga ufite uraraburije yego kuko wafashe umuntu yaramurijije bigatuma ngaho kuri ibyana by'imfaransa imaborosha abantu kavukire zose mbibwira ngo uskaitu n'inkoma bashye bari kumwe yindi ngo yigaye ngo n'inkoma mashyindi ibintu barimo ngo ni kamaro biteye iseseme biteye iseseme biteye iseseme yego barakora ibyo bakire bakaza bagakina mugashaka umukuri nk'umukazi bo yapaje ko mbona itari kuzura cyangwa turasoza paje yuzuye mpaka ngeze ku yindi kopi eh tujye gusoza urasoza usoza icyo ntarandira kubwira muhire ne twikomereze rero urumva mana ikintu kimbaza ni kimwe tuntu uko ndi kuvuga ibintu bigera kuri rubanda mutari tamuje vuga ngo tujye gusoza oya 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 dusoza se dusoza twebwe nibwo tugitangiye ubyanga ariko wange kundana n'ubundi nzabajyana ku izina entertainment bazabireba ubyanga pe ni wange no kubyemera nzabajyana kuri Mike Mobile official kuri Instagram nzajya mbabwiza ukuri njye nama ikintu aka kandi navuze ko naza y'icyango cyanjye bitashira game gatatu kuko njye murabizi neza ndi dripper urumva yego niba muzi groupe z'abana babaye inyamirambo bitanga ku Black Eagles wari uhari nese ko narabyinaga muri aba petit e waranabyinnye njye narabyinaga kuko rero nkunda rubyino nawo nawe ntago ndi nkunda rubyino ahubwo uvuga ati njye game nayo bamye kuva umunsi wa mbere numukire wose ukeka yuko yagushukisha amafaranga kugira ngo ubure ahantu ujya wishyira nk'itere ngo ubura ngo ngufite ahantu ujya ngakwereka ngo ufite ngo wakora ngo ibi turimo kubera ko tubikunze ntabwo ari amafaranga yego kavukire ndagira ngo ufate poste yavuga ngo urumva kavukire hejuru yandika kuri poste yavuga ati kavukire twe turacyari turacyafite umukumeka turacyanakundana kubera yuko amafaranga nibayazana shumi muzaryana kandi utaramenyera ijambo kuri ayo kubwiye nibashyira amafaranga mwisa urugero rumugiye gutanywera tough gang man tough gang baje bavuga ubumwe babatayemo amafaranga kimwe kigurukira kiri kigurukira kirya none ngo yapfuye ngo twamuhaye amafaranga twakunze ngo twageze urukundo mwana muhaye amafaranga kugira ngo bangane zijye bita ngo conspiracy bugambanye imana baguha amafaranga wakwanga ibyo wakora bakakwirukankara sindi kuri kota yawe ji I'm not your homie ahubwo ndagira ngo ubwire ko nuticunga umunsi nagufasha uwo ninde reka tuve kuri ibi ngibi ntabwo ndatangira kuvuga gusa umunsi nagufasha umwana shumi mwagize imana muhabwa amaboko akomeye kubera ko musigaye mujya no magereza bakebema bakinjira mugafata ibiganiro muri aba youtube bro aka kandi urakomera ko fondation entertainment mu rwanda ibinyamakuru bisigaye amaradiyo nka televiziyo mu rwanda basigaye batangaza amakuru nyuma y'uko ama youtube yatangiye kubifata youtube zirafata amakuru televiziyo z'igihugu zikaza kuyafata nyuma rute aho byaturutse kuri fondation hamaze kwangirika nutemera kugira ngo uhereze umuntu akaboko yinjira umushyira muri media neza ugashyiramo inshuti ya bitewe n'uko yajanga abantu kubabwira ngo mutange amafaranga igihe ndimo zazo ikintu ibyo bifite agaciro se kahe mana ni ikibazo muri urashaka gusoza ikiganiro oya ahubwo wese ahubwo ugeze he kugira ngo tumenye n'uburyo tugomba nyine gukubitirega abantu ntabwo bashaka ibintu bike ariko mu gihe gito nta bintu bikenya ngengera ibi ngibi mbikora kavukire mbikora nyamirambo mbikora Mike Mob mbikora Rizin Entertainment mbikora hashtag M3 mbikorera umuryango bro yego turababaye mugerageze ibyo mukora mureko mutarimo muri aba bantu ibihembo byarimo muratanga ni umwanda nta mafaranga arimo nta n'ikintu ufite icyo bimaze aba bakeresore mwarabafashe bamaze kuboroga kuba amafaranga mwohereza utuntu duke ngo baraceceka basigaye bagambana na bagenzi babo I'm not your homie G funga icyo kiganiro cyawe ndigende mwana nako fata ministry boys